cyangwa ndi mu nzozi reka turebe ndabona inyuma ashushanyujeho fome ngewe kuramo ndebe nusanga ari telefone abigenza utereye fungure kabisa Sibuni yanjye cyangwa wayizanye nayo kuri kamera ngo mbe naje gutwika kuri kamera Yes Niyanjye cyangwa waje naye twaje gutwika kuri kamera kugira ngo tubone views nese nago ubona waje gutwika eh ahubwo hito kansubiza Wey ma ese koko No, regana abantu nkamwe njya mbizi. Yego. Hello. Juna waramutse. Mari. Yesu Kristo mwabibonye. Mana urakuze cyane usigaye utaho izina rye nihabwe icyubahiro kandi ukomeze wite kuri bagenzi banjye. Oya, uzagire wa mugabo wakubeshye uzambye ngo warambeshe gusa Igihe wambeshe hari ibindi byiza byaje mu buzima bwanjye cyagiye umbere Shanu ukuri pe Ego Ese ubundi joye uza hano nuye Bambwiye ngo utuye muri Amerika Ashiremo na kakandi kaba mugabo wamubeshe iyo gatsinda Nyine kakaririmbo kawe Juno we Juno Afite umwana ukunda ngo wowe Juno Kanga baririmbire ntacyoze. Bye kaze bakunzi ba Big Town TV nkuko bisanzwe nanjye amasuza mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese. Nyita Slim Jesus Delio hitmaker muhungu wa mbere witonda ku isi kurusha n'abandi bose babaho. So muri kano kanya nkuko musanzwe mumenyere episode zo bita Joyeuse. Uyu munsi none twagarutse kwa twajya kwitemera tugiye kwitemeramo hano harantu ngiye kumusohokana yaramaze iminsi avuga ngo akumbuye gutembera ngo akicara hano akanywa agafanta n'iki ngiye kumwicaza hano ahantu tugane mbibutse ko ari ku bungubu hari aga surprise mufitiye we naga bizi ko gahari ariko ikintu azi nuko tutembere kandi tujye gukora ikiganiro bisanzwe so reka tugende twitembere twicare tuganire Joye meze ute se neza cyane meze fresh cyane yes arashije igihe kinini tudasohokana cyane ariko birongeye birabaye Imana yarabikoze tu Abanyarwanda bavuga ngo barakubiswe ngo nibagisohoka ariko dore abantu hari abakuntu barakosa dore uko Joye ubu ngubu njye natangiye kugira ubwoba n'aba Big Town nazo batangiye kugira ubwoba ko urwamaje kuba icyamamare utakikunda Juno ahubwo nawe ugiye kwita ugira abahungu bagusarira urumva ati abahungu bakunda umuhanzikazi Joye sibyo bazankunda ariko nanjye nkunda Juno nawe ukunda Juno okay so reka tube dukatingiye hano tubanze tugende twicare urumva twari turi muri intro abakunzi ba Big Town TV muhanze mubimenye ehe twari turi muri intro tureba ukuntu bimeze nyine mwabonye ko twisokiye tugiye kwicara hano tuganiye mfite ibintu byinshi uno munsi ndibuze kubaza Joyeuse ndabizi benshi mufite amatsiko y'uyu munsi nawe ugafite amatsiko y'uyu munsi kuko ikintu namubwiye ko uyu munsi ari umunsi udasanzwe kuri we n'abanyarwanda so tube dukatinze mu kanya twongeye tugaruke gato okay ubu ngubu twageze rero Joye umeze neza fanta ka ka orange kabisa yes karayoshye cyane Joye ejo wundi wakoze ikiganiro uri kurira sibyo mwamu na gusohokanye hano hari abafana bawe shaka ngo nongere ndine oya hari abafana bavuze bati twababaye kubona Joyeuse ari kurira urumva ngo tore basuzonye twereke Joyeuse ari guseka ibyo byose byaturutse kuki ruriya mugabo ku mugabo wavuze wakubeshye ko agiye kugufasha ku ishuri sibyo bikarangira atagufashije numva ni ibintu byabaza burumwe so hari ibintu byinshi turibuze kuba twagarukaho muri kino kiganiro ariko nanone n'umunsi ukadukubita kuri wowe Juno kugira ngo tujye muri mode ndabona na courage zaragendeye burundu nagari cyane dukubite kuri wowe Juno ariko tubanze dutangiye na vibe uwanjye ni Juno kizigenzi ubundi nge napfa kubwira aka kanya se nyina warange napa kubwira umunsi umwe tuzajya ni Paris tirayida nzaguha Ferrari owe Juno Yanga mwumvise Joyeuse abatangiye bahereza akapera ku ndirimbo bita wowe Juno ni indirimbo iri kubikora muri iyi minsi Joyeuse
Ah, tugiye kugana ku bintu byinshi ngenda gumya none tugiye kugana tugaruka kuri wa munsi. Umunsi yo video shooting yo umunsi waherewe gift ya Juno. Mpagaze umupira wa Juno n'undi umvaga umeze ute? Ana numvaga nishimye. Nishimye cyane. Ako n'ubu ndakishimye kuko nyifite. Ariko ikintu kikubabaza ni ikihe? Ikintu kimbabaza nuko ari uriya muntu yambeshye. Uriya muntu yakubeshye. Okay. N'ubundi ikiganiro bazakibona ni iki ngiki sinema cyo gisohoka mbere icyo twakoze ejo uri gusobanura ukuntu byagenze. Ariko noneho n'ubundi reka tugume kuri uwo munsi. Kuri uriya munsi uriya mugabo hari ibintu yakwemereye, agusezeranya ishuri, agusezeranya ibintu byinshi cyane bigusubiza inyuma, sibyo? Ariko nyuma y'ibyo byose haba hari nk'undi muntu we waba warakwegere basi avuga ati nubwo uriya mugabo hari ibyo yakoze ndashaka kuba nabikosora. Hari umugabo wamamagaye nyine yajyaga amamagara kuri fone yanjye kubera nyine na smart mfite. Yego. Ni nimero ntazi ubwa mbere nari mbonye nimero imeze kuriya y'imibare myinshi. So namufata nyine agahita akupa. Nigira inama yo kumuhamagara njyewe. Ahita ambwira ati Joyeuse shaka smart tuvugane. So rero nahise urabyuka ko naje kugutira. Naraje ndagutira turavugana. Arambwira ati Joyeuse se ufite inzozi zo kwiga koko? Ubwo uriya muntu yaguhemukiye koko? Umuntu akuboneye ubushobozi wakiga? Yarambwiye ngo nitegure ngo kuwa mbere nshake ishuri nzajyeyo. Rero nawe ndategereje nimba atari ukumbeye. Ntabwo nawe urabyizera neza. Ntabwo mwizeye. Ariko urumva ko wagonzwe n'ikibazo cya smart. Ikibazo cya smart kirahari kuko ikibazo cya telefone. Nta nubwo nakwibagirwa n'umuntu wamara amafaranga ejo. Uwo muntu rero tubanza tumugarukeho. Hari umuntu waguha amafaranga ejo ariko kuko nari nibagiye noneho icyango wahagaze kameramani ari kuvuga ati noneho Joyeuse yaje yambaye reba ari ku buryo uba wifunze kuva hasi kugera hejuru. Ni ukugira ngo n'uyu muntu wamara amafaranga azabone ko nyine atakoze ubusa. Yayamaye nari nyakeneye. Nguha amafaranga yo gushopinga. Ntabwo ari ibi gusa naguze. Ibyo naguze byose nzabikwereka my sister. Uwo mu sister ngo amwita Nadia aba muri Norvege. Reka tumushimire. Ni umukobwa witanze aravuga ati ku bushobozi bwe bukeya. Ntabwo ari ku bushobozi bwe bukeya ahubwo ku bw'umutima afite. Aravuga ati uko byagenda kose reka mfashe Joyeuse muhereze imyenda aba muhereze ubushobozi bwo kuba yabona imyenda yo kuba ajyana mu biganiro, sibyo? Azajya mu kiganiro. Reka mbanze nanagushimire Nadia, gusa ntabwo nari nzi ko witwa Nadia. So nabanjije kugushimira kubwo kunyemerera kumbera mukuru wanjye, kubwo kumbwira ko uzajya ungira inama zitandukanye ku mafaranga wampaye nkajya gushopinga. Warakoze cyane. Imana iguhe umugisha kandi Imana ikomeze kukurinda. Imana ikurinde mu byo ukora byose. Uriya muntu ntabwo yigeze umubwiriza ngo aguhereze amafaranga, ntabwo yigeze umusaba amafaranga. Wagiye kubona umuntu araguhamagaye Joyeuse ndashaka kukohereza amafaranga ukajya kugura imyenda uzajyana mu biganiro. Ubundi uriya muntu amufashe ute? Nyine nawe kubera ko yarambwiye ngo yabimbwiye ari nko ku wa mbere arambwira ngo azayama ku wa gatanu. Sinamwizera. Ngiye kubona ku wa gatanu. Ahubwo abikora ku wa kane. Yari yabikoze ku wa gatanu cyangwa ku wa kane? Yabikoze ku wa kane. Mbere y'igihe yabimbwiye. Mu gihe Joyeuse ari umuntu wari utangiye gutakaza icyizere. Mu gihe abantu kuko umwamamaga Joyeuse ndashaka kuguha akazi akakubeshya, Joyeuse ndashaka kugukora iki ngiki akakubeshya. None umukobwa utari usanzwe uzi atari n'umugabo aravuga ati Joyeuse ku wa gatanu nzaguhereza amafaranga ujye kugura imyenda. Urumva? Arabikora arabiguhereza. Ngagire ijambo umugera kabisa ryo kumushimira uwo mukobwa. Tunamushimira. Nakubwira nagushimiye cyane. Imana iguhe umugisha. Gusa nyine nzagumeza nkusengera nkushyira imbere y'Imana. Nibiba na ngombwa nzagushyira imbere y'Abanyarwanda. Umunsi waje mu Rwanda urabinyemereye ko uzaza kunsura. Uzaza Abanyarwanda bakumenye bakubone barebe umukobwa ugira umutima mwiza. Okay, muri kano kanya rero tuvugaye none ni ikihe kibazo usigaranye? Ikibazo usigaranye ngewe ndashaka ko ibibazo byose ufite kuri kamino n'umunsi ubivuga twumve ibyo turi bukemure. Rega wicanye n'umukire wa mbere mu Rwanda Joyeuse. Nyine kubera ko ntegereje uriya muntu nawe wanyemereye ku wa mbere
iby'ishuri nyine ndategeye iby'ishuri tuye tugesimutse wenda kuko hari uwabikwemera ko simbizi nubwo nuko ngo nundi ushaka kuba yamufasha ku bintu by'ishuri yamufasha kuko uko byagenda kose azakenera ibikoresho azakenera ibiki nawe wamufasha sibyo iby'ishuri tuye tugesimutse atari ishuri nicyo kintu ukeneye kintu kintu cya mbere nyine ni amafaranga amafaranga gukoresha iki se kandi yo kufite kabuga timfite amafaranga oya na amafaranga njyana mu bikorwa eh ujyana mu bikorwa ukeneye ngo gukora iki gikorwa nyine kujya kugura abavandimwe banje imyenda ehe kugura abavandimwe imyenda imyenda gukoresha iki yo kwambara yo kwambara ako sina kubwiye ngo uzazi tujyane mu cyaro yo kuna abana tuzajyana kubasura ukuntu abana babambaye ubusa uretse n'abana n'ababyeyi babambaye yego eh ikindi kintu nyine yaho kuba Jina wako wangu aho kuba nkuwa ngo ukeneye wenda aho kuba suguvuza iki aho ubushobozi bwo kwishyura inzu yo gukodesha aho ukeneye nyine mu we buryo shasimbiza bwangirira kuko nubu nagomba mu mwobo ubwo abakuru baba babyumvishe urese avuga bavuga ngo nyine nyiramaso yereka make ibindi akirorera siko bavuga okay jwe tugaruke ku munsi wa cya kiganiro igihe umugabo avuga ati joyeze ngiye kumuhindura ubuzima none ijambo bita guhindura umuntu ubuzima undi rifata ute umuntu akwiye ati ngiye kuguhindura ubuzima uhita wumva bimeze bite nyine nk'uko yabimbwiye agiye kumindurira nyine akambwira nyine umugabo agiye kundirira nka wiga namara kwiga nkazabona akazi nkakora nanze ko nyine ubuzima buhindutse nose uni gute umuntu yaguhindurira ubuzima bidaciye mu bikorwa cyangwa se wowe nyine iyo umuntu avuze atagiye kugufasha nuko nawe hari icyo asanga wifashije kuko hari igihe ushobora kubwira umuntu ngo ngiye kukurihirira ishuri ugasanga nawe atarishaka ese nimba atari bangaje wundi arijijwe n'iki nubu se ndire ya nyine ntubwire naga gahinda karashira yego okay joye naga gahinda karashira mu kiganiro uriya mugabo hari akantu wavuze wamusabye ubufasha bwa video nawe tuzagira ikintu mfasha kuri video kuko ntabwo wari uzi ko dufite gahunda gushutinga video arakubwira ngo ahubwo bya video nimba twawe umenye ko ibibazo bya byose byakemutse nta kintu agufashe kuri video urangije umusaba ikintu kijyanye na telefone telefone yo basi yigeze yigwa nese telefone kuki mubaje ibintu ukeneye kuki uvuga amafaranga telefone agiri mu bintu ukeneye basi ariko se nyine telefone iri mu bintu nkeneye ariko icya mbere mba mvuga mu bintu nkeneye icya mbere ni abavandimwe banjye nifuza ko abavandimwe banjye babaho neza nicyo kintu abafana bazabavugisha ute rero komera ukuri gusaba uti nifuza telefone nkazamwabona uko namvugisha abafana banjye none si ubwo ngubwo wamaze kwiheba kigaragara cyo wamaze kwiheba abonye ko kubona telefone bidashoboka sibyo cyane ako rwo ukunda gucika intege nicyo kintu nakuboneyo ubwa mbere ugeze uti uraje usabye abafana bawe uti mumfashe mbone ubushobozi bwo gukora video y'indirimbo urangije ucika intege uri rya mati byanze usabye abafana uti mumfashe mbone telefone telefone nuyibonye nayo ucitse intege none n'ukina bivuga none ngo se urumva abantu bazibuka ko ukeneye telefone mana yanze nkabasa bakunzi bawe telefone cyambere mbanza gusaba imana cya kabiri noneho mana mfasha ukoreye mu banyarwanda mbone ifoni abanyarwanda namwe nimba mufite umuntu umutima wo gufasha nimumfashe mbone ifoni kuko noneho ndi kugenda mbona ko wenda akizereka yo kugenda akagaruka maze ko nta munsi udashira uniye telefone ukaza kundeba ngo niza telefone ngo hari umuntu ngo hari nimero yo hanze ngo uri kumamaga niza ngo mpamagara umuntu kuri WhatsApp siko bigenda ibaze ko ari njye n'abandi bantu ujya utira telefone bakanayikwima cyane bajya bayinyina none kuki noneho urimo urashaka kujya kure wasanga nawe abo bantu bashaka kukuvugisha ari wakagombye kugufasha muri ubwo bushobozi bwo kurihira abana bawe barumuna bawe ndambwira rero ndashaka ko noneho ubwira abanyarwanda ati mumfashe iyo ko nabona agatelefone rwose n'imbuga akeneye turebe ko byagenda abanyarwanda mumbabarire mumfashe iyo ko nabona fone n'imbona telefone n'ibindi byose bizaza ese umwungura umuntu aramutse avuze ati joyeze nyumvisha akeneye telefone kanyimuhereze umuntu wamubwira iki cyangwa umuntu namurageza imana yego nawe mushimira ngashimira imana ntabwo azonye kubabara mu kiganiro
wapi yini kumono umono wavuga ngagiye ku mafone ngo nyine yabari nka hari kungiza ubabari okay mukwa ngo nyine uko uriya mu sister reka nje mwita mukuru wanje Nadia yarambiye ngo nagashaka kongera kubona mbabaye ko yambiye ubwo naguzongera kubabara okay Yaje yo se burufite technique zawe iyi banyarwanda rero murumva ko jwa heza bafite utuntu twinshi bakurikirana Big Town TV mwabonye ko ari kigana koze turi gutabariza jwa heza tuvuga ko ari mu bibazo umugabo yamuhemukiye yamu nyine yatumye mwangirije ishuri nyine yamuvanye mu kazi ko mu rugo amubeshye ishuri arangije avo mu kuva mu kazi ko mu rugo numwana utaravukiye Kigali biba ngombwa ko abura n'ahantu acumbika biragorana ariko kubera Imana aza kubona ahantu acumbika n'uyu munsi arimo agenda cumi na cumi iminsi umwaka amaze kubona Nadia amaze kumutama icyangwe ameze neza yatangiye kongera kwambara icyangwe sibyo urumva n'abandi bantu mwese mugenda mumufasha sibyo Joye na ari muri iminsi sibyo natekereje ko bitewe n'igihe tumaranye tumaze igihe kinini cyane buriya ndashaka rimwe kuzaguhereza nka gift kuri kamera naguhereza nk'imana ingira nk'imana wumva wansaba muri kano kanya mpite nyigushakira nyiguhereza abanyarwanda bose babireba aka kanya kabisa ushaka telefone se telefone niyo ushaka mbwira imana wumva wifuza ku buryo njyewe nyiguha imbere witubwa ati kabisa ibyo nashaka byose ndabibonye ubundi cya mbere nshaka juno ikindi cya kabiri nshaka amafaranga icya gatatu fone icya gatatu ni telefone hano hantu turi bujuno ntabwo haturukara kuki utibaje si mpamvu twasohokeye hano hantu amaje mumbabarira kweri ibazo isi ubona juno hano hafatumbuka kamwe mufashe kuri kano kantu wabona mugiye guhoberana na juno yaje mwane yaje okay twagiye wabona agiye guhoberana na juno wazuziranye na juno uri kwiyumva gute rero banza ngo uri kwiyumva gute mu gihe juno agiye kuhita azamuka aje hano kukureba cyangwa ntabwo umukeneye juno ari he okay ntabwo umukeneye oya ari he ntabwo umukeneye nese ko ntabwo umukeneye reka dushake ibindi tuguhereza ndakoze uri kunyine ntabwo ni kugukinisha umva mpereza iriya bag arankwereka mpereza iriya bag arankwereka mpereza iriya bag juno sari mu ibag oya nese uzute wazanira bag arankwereka utuntu twikorera kabisa mpereza niyo bag cyabyo wigize none ajaye hano muri bag harimo imana ikomeye cyane ndagira ngo mbanze irimo imbere muri bag nashaka kubaza muri kano kanya uri gutekereza ari nk'iyo mpano ngo ufitemo hano rero bivuga reba hari igeza mikorofone gutya wenda nyine mu gitondo wambwiye ngo uyu munsi ndaza kwishima kereka nyine umaye impano nyine wenda nyine nka ya foto ya juno tu ya foto ya juno nzajya ndeba ifoto ya juno katurebe hano sha jayeze katurebe hano mfitemo impano ya danje iyo bita jayeze hano harimo impano akisi foto ya juno yaza muri amverope ingana gutya ra bajoye dore impano iri muri kano kantu kandebe banza ubwo uratekereza ari iyi banza umbwire ntabwo nayitekereza nta kintu na kimwe uri gutekereza nyine njye nanzi ko harimo ifoto gusa wari utwayemo ifoto gusa si nk'amata buriye kandebe wasanga ari nk'amata twa tuboro tw'ikivuguto tugena mu kantu kangana gusa iyo hakiri impano wayifungure ndabanza twamuganira niba harimo amata ari mbese impano yawe nyine reka so akugeza uri kunyine reza kubabarira rwose ndebye nta kintu kirimo nta kintu kirimo nakubeshyaga ariko hano harimo impano ya danje nawe mbese kuri kumbe hano harimo impano ya danje impano ya danje ntabwo ubyizeye ko harimo impano ya danje kuramo nyine turebe yego akira yifungurire urumva yifungura noneho ndahita nkubwira ibyayo amata banza uyifungure kabisa banza uyifungure rwose nayereka abanyarwanda impano yawe yakugezeho
cyangwa ndi mu nzozi reka turebe ako ndabona iPhone cyangwa wasize mama oya mugani reka naragufasha ibintu se ubundi rukumva ari iki kiri mwana ndabona inyuma ashushanyijeho phone ngewe ukuramo ndebye nusanga ari telefone abigenza ute rero Mana ya ndabigenza gute ndishima urishima umva ubwo no guhita nsokana ifunda gusokana cyangwa no nsoka gakira ifungure neza ifungure kabisa Sibu ni yanye cyangwa wayizanye nayo kuri kamera ngo mbe naje gutwika kuri kamera Yes Ni yanje cyangwa waje gutwika? Nayo twaje gutwika kuri kamera kugira ngo tubone views n'ese nagwibona. Waje gutwika? Eh, ahubwo hita ukansubiza. Wewe ima ese koko? No, reganaga abantu nk'amwe njya mbizi. Yego, ntabwo twizera, nanjye ntabwo nyizera. N'ose ntabwo umwe ngo waje gutwika. Ni telefone rero ni imana yawe, si ibyo banza uyifate. Ni nde wayi? Ni wowe? Uyifate, ndahita nkubwira ahantu yaturutse. Alo Juna waramusutse Mari Yesu Kristo mwabibonye Urambeshya cyangwa Ari mubeshya nago mubeshya Nese ona tari cyacyo ona bino Mutari bishyashye ngira mwikira ku bintu bishyashye biri mu bikarito Eh Shari shari he kutere zirihe Okay ako nawe rwose joyeuse nawe Ibaze nanjye ngende mu muhanda nipangaritse Oh mama waramutse Dore ngiye sinye charge na ekuteri Ako Jesus ubona nkwizere Ye naje kutwika ngiye kunsanga ufite telefone yanjye Naje kutwika Mana ibi bintu nimbara ibyo mwabanyarwanda mwe mwumbabariye mu ndebere Murabizi ko nsigaye mfite cyano ibi bintu iyi telefone ni hashira n'umunsi batayinyambuye Nzaza kuri cyano yanjye mbabwira ati dore ya fone ndacyafite mwumbabariye mu ndebere Kuko ibi ngibi ndumva ari inzozi ndimo Ibaza ariko njye ubu si telefone igurangaye Ndirebe nyine hari amafaranga wowe ko ufite amakamera eshatu yerekane yerekane Ugura wone isa nk'igura ngaho uyirebye. Ngiye ndabona igura nka nk'ibihumbi 500. Eh, urabona isa nk'ihenze cyane. Okay, iyi telefone uzi umuntu urakeka ari nde wayikohereje? Ngiye ndakeka ari Juno. Ari Juno. Aya ntabwo ari Juno. Ninde? Iyi telefone wayoherejwe n'umukobwa mwiza, n'umukobwa akaba n'umumama mwiza, kandi umukobwa yasa ari umumama. Ninde? Ni Nadia? Oya? N'undi mubyeyi. Umukobwa uba muri Amerika. Umva si wambabare ukamuma kuri telefone yawe tukavugane mbabarira. Muri Amerika kabisa hano bita muri Colorado bamwita PC. Ako none reka Imana isigaye nkunda Mana ndagushimiye nimba napfuka basinzi. Nashatse hano apfuka mugashima Imana. Apfuka mushima Imana leta muguhereza rwose. Aka turebe kabisa banjeje. Mana urakoze cyane usiganye utaho izina rye nihabwe icyubahiro kandi ukomeze wite kuri bagenzi banjye ndagushimiye cyane amina nerekana telefone dore ngiye none ngiye kumuguhamagara sibyo mumumagare rwose ntabwo kugira ngo ubyumve utaza kugira ngo ni ugutwika abantu noneho kandebe nise ndaza kumubona sinaba kubwira ngo umunsi uraza kwishima Ibaze ko nanjye ngiye kujya neza bino bintu uko wabite dore ibintu bya amacagi yateretse ko joye nzirikanse nuko konekisiyo ziri kwanga iyo ngiye turaza kubivuga nyuma ya kamera urabona tutaba tugiye kwamamariza se uzajya uvugisha Juno gute se umva ahubwo uhita unshyirira mu WhatsApp nimba koko iyi telefone ari iyanjye unshyiremo WhatsApp ni unshyire mu WhatsApp ni ndamuntu wa mbere wivugisha ndavugisha Juno uramubwira ngo iki ndamubwira ngo iki ibi bintu byo ndaza kubyikorera uraza kubyikorera kamamagare uyu muntu ariko konekisiyo biracyari ibibazo mesaje biracyari kwirodinga ariko none aragira ngo nta noneho reka mbabwire reka mbere abanza ko ukuntu uzaba wifata uduserifi nzi kwifata serifi ehe
Arareba uburyo wamwatse telefone unamwambira ati mu bintu nifuza telefone nkazajya mvugisha Juno sibyo uretse kwirya gato ahubwo ati mu bintu nifuza nuko nabona telefone nkazajya mvugisha Juno sibyo ariko uriya mugabo nyine we uwo mugore abona ko umugabo ari umutekamitwe aho umuntu kwemera kwishyura ishuri ataburuzo ubushobozi bwo kwatereka kugura aga smart ko gukoresha urumva umugabo bitewe n'uko nawe ibyo bintu bikamubabaza urumva rero navuze nimero zanjye kuzibona byamugoye yavuze ati sinzi ukuntu yaziwoye ngiye kubona mbona aramamagaye ati mbabara rwose ndashaka kugura joyeuse ndashaka kumugura joyeuse telefone kuko yarabivuze birambabaza none nabibonye kuri umugabo ari umutekamutwe guseka ikintu musaba sinzi nzongeye kubona arira kana mubaze kubinsa muri benshi nago nzabatengwa pe nanjye kurira birambabaza maze na mama wanjye yumvise ndi kurira biramubabaza kamuhamagare twumve nimba hari kabisa twumve nimba ari ku murongo kamara kwitaba ko bibaye ikibazo se manu ko je kamara kwitaba ko bibaye ikibazo se telefone kwitereka hasi nkungu mwise nyika ibaza nyikandagiye mumba bare mu ndebe telefone nari mfite nana mu ndebe na telefone ngiye kujya nkoresha ntabwo ari kwitaba nukuri birambabaje urajya kugeza agenda nk'abasireyi wifata uduserifi uduvideo tiktok hehe snapchat hose ugiye kwatwika hashya sibyo neza ntabwo ari kwitaba biranze kandi rwose nari namubwiye ko nibuze kumuhamagara nari nabimubwiye ariko ubungubu amasaha yabo ni mabi yitabye alo turi live mu kiganiro ndi kumwe n'uwo bita Joyeuse reka mugweza mugane dore impano yawe imaje kuba yamugeraho mubanze munavugane munamenyane neza live mu kiganiro Joyeuse sibyo akiramuvugisha niwe wakoresha telefone muraho ababyeyi beza muraho mwese mumeze neza sha murakoze cyane imana ibaha umugisha mwinshi cyane sha icya mbere nishimiye icya mbere ni uko nyine nabonye ko Imana iri imbere yanjye kandi Imana imfasha cyane no kuba iba yabasizemo umutima wo kuntekereza mukankorera ibi ngibi ni iby'agaciro kuri njye ndabashimiye none se Joyeuse Salame njye ntabwo negeze ndibona kuri kamera mwakoze ikiganiro na Simon wawe ubu ngubu ni bwo twari turi kugikora none amarangamutima yawe ndayabonera kuki sinzi ukuntu wayabona gusa nyine Imana imfashe kandi nawe gufashe nyine ubone iki kiganiro kuko ndumva nishimye niba ndi na fore nabanjije kugira ngo ntagari yanjye ni ukuri ntabwo nzi ko ari yanjye ibaze umuntu nkanjye nkatunga ino telefone kweri ntabwo nyizi ndashaka kukimenya reka mbe nditse kukikubwira tundi tuganire banza kitubwira ikintu cyakubabaje waka kukimenya umunsi turi kumwe na Joyeuse
None se Joye. Karame. Mbaba irungire nk'akana keza wambira. Cyangwa se aho kantu keza nakubwira. Abayanga batumanda yabona kuri ku kiganiro muri gukora. Ikiganiro cyo turi kugikura aka kanya. Ni nabwo bamaye imano mwamaye. Gusana. Urabona wow undi hagende ni hagende bari dore mbogo. Dore mbogo rero sinzana baza kujya warayi. Dore mbogo se ni mwongeye gukora ni kigarino nawe ufite smartphone. Azongera kugusebya. Simbizi pe ntago mbizi gusa nyine icyo umuntu naho kijya ya okay ngewe reka mubwire ikintu cyambabaje cyane hari wa mugabo yageze kukwemerera kwishyura ishuri uriya ni indara naramubonye mbona ari indara iyo ngiyo no mu maso arebaga ko afite ibinyoma byinshi None same Jesus. Ubundi uwo nguwo ni umuntu wawe cyane. Shana umuntu wanjye umfasha. Aramfasha. Bamwita papa mukubwa. Papa? Papa mukubwa. Afite umwana se? Papa mukuru. Okay. Ugushatse kuvuga ngo ni Yesu. Ni papa mukuru nyine ni papa wawe mukuru. Ako kantu ni papa mukuru. Nukuri ambereye byose muri iyi minsi sharamfasha mu bintu byose pe. Cyangwa nawe ugiye kuvuga cyane nka dore imbogo. Uramuntu wa dore imbogo nta muntu uvuga nka dore imbogo. Tuzagukapira turi benshi. Sha ni ukuri mwana yanjye ntago navuga nkaho ariko ntago natukana. Ibintu byose ujye ushyiramo ikinyabupfura nk'uko ubivuga. Ni ukuri murakoze kandi iteka. Dore imbogo wamaze kwikubita ivuta agahita yanga abantu nyine natwe tuba tutari twagera ku kintu tuba tutiforoma si byo ya ntabwo ari byiza biriya bintu ukuntu ujye utanga aidi yawe ariyo ntabwo ukuntu ujye utanga ibitekerezo byawe uzajye ubigumaho nuko azatandukire kubera ko hari aho wageze intego yanjye nanjye ni ugufasha abakozi bo mu rugo ngo turaza kuvugana mu kinyuma y'ikiganiro si byo karame kabiri ubwo turaza kuvugana mu nyuma y'ikiganiro Imana yamugezeho yishimye ntabwo nzabona ibintu bihenze nk'ibyo ariko ashyiremo na ka kandi kaba mugabo wamubeshye iyo gatsinda wa mugabo wamubeshye uriya mugabo ntabwo azongera kumubeshya wiyemera ibintu adafite ako kantu mugashiremo tugomba kubikora rwose yego turabikora ariko reka Joyeuse abanza kuririmbira akantu cyangwa aho nk'akantu k'ishimwe ariko uraztaducika rwose muririmbire sinzi ukuntu biri kugenda hari umuntu uri guhamagara amwe kuvugana n'uwo nguwo sinzi ukuntu bigenze muririmbire nta kibazo muririmbire ashaka kuba muririmbire cyangwa ndirimbire imana ndirimbire imana
Hashize video sorry. No kwanga muririmbire cyangwa nyine wowe ugira ikintu umubwira wowe. Ikintu umubwira. Eh gira ikintu umubwira kabisa. Umba urakoze cyane Imana iguhe umugisha kandi Imana isubize aho wakuye. Ndi kugenda mbona ko ibyiza bizagenda biza mu gihe nyine muri kumfasha ubu nibwo ndi kubona ko nyine n'Imana iri kumfasha so ubu ndi kubona ko ibintu bibi byinshi ngomba kubikatira ngakurikira ibyiza rero murakoze cyane kandi ndabashimiye Imana ibahe umugisha kandi Imana ibane namwe Imana ibarinde Juno. Okay, urakoze cyane, urakoze cyane. Turaza kuku. Nashaka kukubwira. Wa mugabo wa musabye smartphone ni ayiguha sibyo? Kandi ukaba ubukenera kuvugana n'abantu. Hari n'abagukenera. Uri mwiza. Telefone. Dore ngiye telefone ngiye kabisa. Akira telefone yawe. Conexão zanze. Traz a conexão zanze. Olha a fonte Nukuri namwe murakoze none sinzi ukuntu nakwitwara ubu ngubu urongeye turira se mu kiganiro kwa kundi wari ugize ngo igihe wambeshe hari ibindi byiza byaje mu buzima bwanjye shanu ukuri pe ego ese ubundi joye uza hano nuye bambwiye ngo utuye muri Amerika ndahira nanjye uzaze kudusura Ego ye. Bakora kabazungu. Ano no aga kunsetsa. Kutamwere kabazungu. Bazukona mbigenza. Mwere kabazungu. Ejo wabonye ngo abazungu. Nuko uzamuzana aho ngaho akabareba umva se
Uno kuzamuza nanga akabareba reka tuze kongera kugwamagara mu kandi usoje ikiganiro munaganire cyane sibyo eh turaganirira kuri no phone muraganira kuye Ako Jesus nubwa mbere akoze ikintu nk'iki cyo kunungura pe ngo ndamutunguye sa turaza kukuvugisha Jaye ngaho rero urumva nyine uri umukuntu ibintu bimeze sibyo umuntu wakoresha Imana wamubonye sibyo ngagira ikintu gira abanyarwanda nyuma kubona ko ubonye ko unyuma y'ibyo waciyemo byose ubonye umugira neza ukuzirikana akagendera kumugiye watereranwe igiye wandi bari wagutaye abandi bakuga tubundi cyajyaga he ubundi kukiba gishuka kikemera ariko navuge ngo umukobwa bamuzanye ibintu byo kumushuka ngo amukure mu ishuri ngo abihereza agaciro nako ngo amukure mu kazi ko mu rwakoraga ngo abihereza agaciro ahubwo akumva ko umuntu yagushutse mukumva ko umuntu yagushutse we nawe ugendeye ko umuntu yagushutse akavuga ati reka uyu muntu umufashe ya uriya ntago yancutse ahubwo yarambeye yarambeshye gusa ibintu mba mbona bisaba igihe niwe wagiye umbwira ati ibintu ni igihe ibintu bisaba igihe niyo mpamvu najyaga nkubwira ati nkeneye telefone nkumva uricecekeye uratuje so rero ibintu bisaba igihe kandi abantu bibwira ko ndakagoryi cyangwa se ndi ikigoryi ntibategereze ibyiza biri imbere abanyarwanda nibatamfasha imana izamfasha kandi n'abandi bose bazamfasha sibyo rwose icyo ntifashije ndabona mumbaye hafi mukamfasha rwose ndabona n'inzozi zanjye nzazigeraho pe n'ibindi urabona ko byose uzabigera cyiza gitangiye kuza sibyo nukuri ariko se mu nzozi zanjye ikihe kintu ufite ubwaho bwo kushobora kutazageraho cyo mfitiye ubwoba cy'uko nazageraho ikintu mfitiye ubwoba nyine mfite ubwoba bwo kutazageraho bwo kutaziga nk'uko mba mbitekereza okay ntabwo ufite ubwoba bwo kutazongera kubona Jonas mwese muri abahanzi ntabwo uzamubura icyo tukireke ahubwo noneho dore imboga ahubwo ubu nabonye telefone dore imboga afite ahubwo naraye ndose Juno ajye gusohora indirimbo na Kalifani iyo ndirimbo turayitegereje ese Juno ibyo narose nibyo cyangwa ntagaribe tubabarire tubwire gusa iyo ndirimbo yanyu we na Kalifani turayitegereje okay dore imboga telefone afite warayibonye yego uyibonye yo wabonye imeze nk'ise cyangwa iyo iri hejuru y'iyo cyangwa inirenze Shandabone ingi yari yirenze kiko ingi itungwa n'abakire gusa. Eh tungwa n'abakire gusa nawe urumwe mu bakire. Sibyo? Eh nange na bamwe mu bakire pe. Okay ni fresh cyane. So nubwo nyine ibyo byose ariko bikiri kuvugwa wenda nagana ari kubura kubageranya na dore imbogo sibyo? Bavuga ati dore imbogo gutya na gutya dore imbogo ngo ni ngo ibyo ababwira joheze ni ukuri. Ariko ya ndirimbo wakoze dore imbogo yagutuki. Uri kubona ibintu biko kugezaho? Yego siko numva ko mbonano nta kintu umeze ko mbonano n'amagambo yagushiranye ndi kubona ko nyine ibyiza bigiye kuza ariko ntabwo amagambo yanshiranye gusa iriya ndirimbo ntabwo ari ibingejeho kuko ima ikintu gituma ibi mbigeraho ni nyine n'ukuri akumpemukira uriya mugabo yaravuze ati joheze reka muhemukire ariko ntago yamemukiye ahubwo ndi kubona ko ari kugeza kumugisha kuko n'abandi bamamagara babambwira ko uriya mugabo ibintu yakoze bitari byo ukiri mu kazi ko mu rwa tekezaga ko uzatunga smartphone ryari nyuma y'igihe kinini cyane bavuga ko nzayatunga nyuma y'imyaka icumi yego nabwo nabitekerezaga sinigeraga mbitekereza ahubwo nabazwaga n'ukuntu nira smart bakayinyira ubu ngubu nukuvuga ngo wowe nyine ntabwo wumvaga mu nzozi harimo gutunga telefone ya smart nyine nabitekerezaga ariko nyuma nkongera nkavuga ati none se kubonye smart kubonye smart ubu ni nk'iyo bintu uvuga ati ko byagenda kose ibintu nibyo mpita nkora mbere y'ibindi byose mu bikorwa nshaka gukora uri gukoresha telefone yawe ikintu cya mbere nawe urabizi ngomba gukora wenda ndabanza mvugishira mama muyimaye cya kabiri ndakurikizaho Juno icya gatatu ndakurikizaho kujya nyigiraho nyigiraho zagiye igira hehe ibintu bijyanye no kwandika
Okay, ni fresh cyane. Ubu ngo rero reka tubanze dusoze gutya dusoze turi kwirya gaserifi. Tubanze ufate gutya irya gaserifi tubanze twerekana nako tuzatubishora ariko. Zabanza rya gaserifi wallahi. Agaserifi niko tujye gusorezaho. None ukuntu abaslayinga bagira gutya. Gurikira bizi? Bino bireba uko bireba. Wose urabizi kutari. Nge ntabwo mbizi nyine ariko we binyereka. Genda bikwereka. Binyereka ngo nibyo tujye gusoreza abanyarwanda bakunze ba Big Town TV. Mwabibonye ko umukobwa wacu Joyeuse Imana hari ibintu byinshi nyine wenda ibyo yatangiye gufashwa ariko nawe ukeneye kumufasha ko hari n'ibindi bintu ukeneye sibyo? Ibintu ukeneye nk'ubundi umuntu ukeneye kwa gufasha akona kwe nimero. None wagiye no kujya kuri WhatsApp nimero yawe. Umva nimero yanjye ahubwo mbabarura binkiriye WhatsApp. Kuko nta kiganiro nzongera kujyamo ntafite ino fomu. Kareka. Narajya kujya muri nk'umukire ariko banze rero n'icyangwa wambaye twagiye ngatubwire. Ariko abantu bari kundimera ari benshi. Mba nimero yanjye ni 07 19 127 8 7. So rero ndifuza ko abantu bagiye bambwira ngo nago bashaka kongera kubona mbabaye. Ntago nzongera kubikora kuko ibi bintu hari ikibazo cyambagaho ibi bintu nkabikora. N'umumama nakoreraga nawe yarabimbujije rero ndagira ngo mbabwire ko. Nzajya mbabara ku mutima wanjye nta muntu nzongera kubyereka kandi mu mbabarire ntabwo nzongera kubikora. Rero katwifotoze anza rya gaserifi rwose dore ariko dore nuko ngakazaya kubitamo agafoto ako ngako kabisa mutubwe nka Jona kugahita inyohereza agafoto aka kanya zagiye tukubita agafoto kahe cyane. Foto giye koherezwa Juno. Wowe Juno. Okay, bakunzi ba Big Town TV tugana ku musozo kandi kimwe mwakomeje kuba natwe bibutse gukora subscribe dukomeze tugenane 5 kuri 5 ni Big Town TV. Ni byiza byinshi tuzaya tubahereza ni byiza byinshi tuzagenda tubagezaho nyita Stream Jesus Stereo Hitmaker umungu wa mbere witonda mu Rwanda twongeye duhoza ubutaha.